uko twari twitabiriye ibirori agahinda kari kadukonjesheje ab'imitima yoroshye bari bari gushoka amarira ku matama gusa ntitwari kukarusha munyana munyana yakomeje inkuru ye agira atagahinda kwiheba no kwiyanga nibyo byari biri mu mutima wanje buri muryama wese yari yabaye umwanzi wanje ninde nari kubabarira kandi ntwara atakiriho numvise insinyanze nicuza byinshi by'impitagiye icyambabazaga kurusha ibindi n'urukundo namukunze ariko ntabimenye intimba yuzuye umutima wanje kurya no kunywa birananira mu gihe abaryama bose bari banezerewe ubutaka bwabo bwari buri gusoma imvura njye umutima wanje wari wumagaye kubwo kubura uwo nkunda byose nabigumanye mu mutima wanje kuko nta nshuti nari ifite ngo nyeganyire wenda uyu mutima utuze iminsi yari icumye akanyamuneza ari kose kubaryama bari batangiye kwibagirwa ko bigeze kugera amapfa nta n'umwe wibukaga ko amaraso yanjye yabamenewe kuri ubwo butaka ariko njye nta na kimwe nibagirwaga cyane cyane ntwari wamporaga mu bitekerezo akazonga umutima wanjye buruka umunota wabagushize agahinda kivanze n'inzara ndananuka imyenda nari mfite ntiyongera kunkwira Nikuze yarambonye kubitwa n'inkuba aratangara cyane arambwira ati ese munyana wabaye iki kuri kunanuka cyane urarwaye mu myaka 22 nari maranye na Nikuze nibwo bwa mbere Nikuze yaragiriye amatsiko ubuzima bwanjye mu gihe buri mu kaga yakomeje ambwira ati nibyo kurya ntuka ibirya kubera icyo uri kwiyicisha inzara kandi bihe by'inzara byarashize Nikuze yarari kuntungura nari ndi kwibaza icyahindutse ku buzima bwe ku buryo ngirira impuhwe zingana gutyo ntiyahagarikiye aho yarakomeje ati mu maso hawe huzuye agahinda kandi iminsi ibaye myinshi mama huze nta mwanya wo gutonganya kibona niki kigutera kutishima mu gihe abandi bose bishimye kuki wowe wijimye ukuntu yambajije ibyo bibazo byari bisa nkaho abimaranye igihe ku mutima Nikuze ntabwo yarabeshye kubera ko ibihe byo guhinga no kwita ku murima ntabwo mama yaragifite umwanya wo kwirirwa mu rugo igitoto n'inyoro ze zaburikanya nari maze igihe ntazumva amatwi yanjye yaramaze kuziruhuka nakomeje gutekereza ku muho Nikuze angiriye n'ukuntu asigaye anyitaho byose bikanyibutsa ntwari ibitekerezo byanjye bikangeza kure Nikuze yabonye ntamusubiza nkoraho abona ndikanze ati ufite ikihe kibazo munyana we nariruhukije mbura uko ntangira mubwira ko byose ndi kubiterwa n'urukundo nakunze ntwari ntwari ukomoka mu muryango w'abanzi bacu icyo cyari cyaha ku buryo nta muryama n'umwe wari kukimbabarira ibisubizo byo guha Nikuze narabibuze ngo nigira inama yo kumuhimbira inkuru ngo wenda atagira ngo namusuzuguye nitsi ntimba ndatangira nti Nikuze mukuru wanjye ubu ndeba ndababaye pe ariko ntararangiza kuvuga njye na Nikuze twumvisha umuntu ukomanga ubwo mba ndacecetse Nikuze ahaguruka ajya kureba uwo ari we yasanze ari Cyizere umuhungu wari usigaye akundana nawe Natunguwe no kumva Nikuze ari kumuha karibu mu nzu atabanje kunyirukana ngo hatagira umbonaho mu gihe nari ntangiye kuvaho mu ruganiriro ngo njye kwihisha nk'uko bisanzwe Nikuze na Cyizere bari bangezeho Nikuze arongera arantungura yagize ati "Doro uyu ni murumuna wanjye yitwa Munyana gusa twagize ibyago avukana uburwayi bw'ubuhumyi" Cyizere mu ijwi ryuzuye agahinda ati "Yo ni ukwihangana disi" ariko nari nsanzwe muzi naguye mu kantu mu gihe nyitekereza hanze Nikuze byamuteye amatiko atumuziye Cyizere atuje cyane yagize ati najyaga numva bavuga umukobwa w'intwari wemeye kumena amaraso ye ngo tubone imvura iyo nkuru irazwi hose ku mihanda y'iwacu Ayo magambo yaranshimishije ko byibura mu baryama harimo abantu bake bahagacira amaraso yanjye
Cyizere yarakomeje ati warakoze cyane munyana we. Iryo jambo ntago ryashimishije Nikuze. Nuko Nikuze nyirukana hagira ati ese warangije gutunganya ibiryamirwa ko mama agiye gutaha. Nubwo ntabonaga ariko nari mukuru. Ibyo yaravuze nari mbizi. Nikuze yaranyegereye n'umutima mwiza aranjyana angeza mu gikari. Ubundi agaruka kuganira n'umukunzi we dore ko numvaga bavuga ko ari we mukwe w'iwacu. Cyizere na Nikuze baraganiriye biratinda. Agatwenge ka Nikuze kakangeraho ho nicaye. Nkumva neza ko yishimye. Bikanyibutsa ntwari wanjye ntazongera kubonaho. Agasururi wacu kari kashize biba ngombwa ko Nikuze ajya kugasaba ku baturanyi. Nikuze yitwaje agacuma aragenda. Haciyemo akanya numva ndakubiwe. Nuko nsohoka aho narindi Cyizere ambonye aratangara. Arambaza ati ni gute wabasha kwivana mu gikari ukagera hano. Biratangaje. Nanjye ndamusubiza nti nakamenyero iyi nzu yacu ndayizi yose. Kandi na buri kintu nkenera mbanza aho giteretse. Cyizere atuje n'ijwi rye ryiza rikora ku bwonko cyane cyane bw'umukobwa. Yagize ati none se urashaka iki ngo ngufashe ko mukuru wawe adahari. Nagize isoni zo kumubwira ko ngiye ku bwiherero kandi nari nkubiwe cyane pe nuko ndamwenyura. Cyizere nawe yarasetse ate se wabuzi kuseka neza. Isoni ziranyica sinari nzi icyo gusubiza. Mu by'ukuri Cyizere yarakomeje atuseka neza cyane. Sinzi niba hari undi muntu wabikubwiye. Yankoze ku mutima mba nibutse ntwari wanjye. Nuko ndiruhutsa nti urakoze. Ahubwo reka nkomeza aho nari ngiye. Cyizere yarahagurutse mfata akaboko agira ati sinakureka ngo wijyane. Kandi mbibona ko ufite ikibazo mbwira aho ugiye nkujyane. Ntacyo nari kumubwira ahubwo nateye intambwe arankurikira. Twageze hanze nerekeza ku musarane. Ngeze ku muryango ndamubwira ntigenda kure kure cyane n'indangiza ndaguhamagara. Cyizere ansubiza mwenyura ate suri gutinya iki. Sinasubije ahubwo namusubiriyemo amagambo nari maze kumubwira ko agomba kujya kure. Yarankundi yarabyumva ajya kure koko. Byose birangiye twasubiye mu nzu. Nuko ngiye gusubira mu gikari Cyizere arambwira ati se wagumye aha ukabunganiriza ko mukuru wawe mbona yatinze. Ndabihakana mubwira nti humura aratebuka ndamuzi. Sinareka ibyo gukora kuko nabyo birakenewe. Cyizere yakomeje guhatiriza ambwira ko atari byiza kumwicisha irungu. Birangira munaniye nisubirira mu gikari. Nyuma y'akanya Nikuze yagarukanye umusururu uryoshye kuko impumuro yawo yatamiraga hose mu nzu. Ibiganiro bya Nikuze na Cyizere byarakomeje. Numva bombi bishimye ariko njye sinari kubiririra kuko irungu ryari rinyishe. Nubwo nari nanze kuba hafi ya Cyizere ngo mumare irungu ariko nari nzi uko irungu riryana. Nubwo byari bimeze bityo Nikuze nawe naramutinyaga. Sinzi icyo yari kunkorera iyo nsanga hafi y'umuhungu bakundana. Amasaha yaje guhuza imyambi Cyizere arasezera. Nikuze ntiyabishakaga yamubwiraga ko ari kumva bakwigumanira. Cyizere akamusubiza ko ariko nawe abishaka ariko nyine bitakunda. Ibyo abakundana bari birebire ni ukubitega iminsi. Nari ndi kumviriza buri kimwe buri kanya. Nari mfite amatsiko y'ibigiye gukurikiraho hagati yabo. Nuko Cyizere abagize ati mbwirira murumuna wawe aze musezereho nuko ngende. Nikuze ntiyabitinzeho nta kuzuyaza yaje kundeba anzana mu ruganiriro. Cyizere yampaye ikiganza arambwira turabeho usigara amahoro. Nanjye ndamusubiza nti ugendana amahoro ibisekuru byacu n'Imana bikurinde. Nuko turarekurana ubundi baragenda. Nikuze yambwiye ko aherekeje atari butinde ariko cyari ikinyoma kuko yakundaga Cyizere yumvaga atamureka na gato.
natangiye gutegura amafunguro ya nimugoroba. Ngira ngo bucura na mama bataza kubura ibyo kurya bavuye mu murima, kuko baba bananiwe cyane. Amasaha yaricumye ntegereza Nikuze ko yagaruka ndaheba, kandi mama yari yarambujije gucana umuriro ngo ntazatwika amazu ye. Nakoze ibyo nshoboye nuko ndiyicarira, ibitekerezo bitangira kuntwara kure cyane. Nikuze baratashye yahagiye cyane, yaje ari kwihuta abona nateguye ibyo kurya avugana akanyamuneza kenshi ati: "Ego ko ndi kubona wabirangije we." Nanjye nti: "Nuko gucana iziko ntari kubishobora, nabyo ubusanze nabikoze." Nikuze yarabikoze gusa ariko asanga amazi yashize, nuko ntuma ku mugezi. Nabadukanye ikibindi nihuta kuko inzira ijya ku mugezi yo nari nyizi cyane, kandi ntabwo hari hafi. Nagiye umuhanda mfashe igiti cyanjye cyanyoboraga, nahura n'abantu nkumva bari kujujura bamvugaho. Bamwe bati narananutse, abandi bati nabakijije amapfa. Mbese buri wese yavugaga ibye, harimo n'abibaza uko mbigenza nikorera ikibindi ntikimeneke. Nakomeje inzira yanjye ngeze ku mugezi ndavoma, ndongera nikorera ikibindi mfata umuhanda ndataha. Inkuru yuko ndaho hafi yari yakwirakwiye hose. Ubwo narindi kugenda numvise hari umuntu uri kunkurikira, ubwoba buranyica ndahagarara ndavuga nti: "Urinde ungende inyuma utavuga." Nari mfite ubwoba ndi gutitira, numva ngiye gutabaza ngo niba hari abari hafi bantu bari uwo muntu. Yakomeje kunyegera mfata ibiganza byanjye byari biri gutitira agira ati: "Humura, ntabwo ngenzwa n'ikibi." Natunguwe n'iryo jwi kuko ryari irya cyizere. Nari nzi ko yatashye, yewe yageze yajya. Sinari nzi ko yaba akiri mu muhanda. Mu gutungurwa kwinshi namubajije ngira nti: "Bite, ntabwo watashye cyizere?" Yarandekuye yarambwira ati: "Narindi hafi kugera mu rugo." Nuko numva inkuru ko umutabazi wacu ari muri iyi mihanda. Namuciye mu ijambo n'amatsiko menshi ngira nti: "Uwo mutabazi n'indi." Cyizere ntiyazuyaje mu kunsubiza, yagize ati: "Ni wowe, ni wowe Munyana. Abantu bose barabizi ko iyo bitaba wowe amapfa batarashize." Nyamara njyewe nari nzi neza ko iyo amapfa atahaba ntari guhura na ntwari ngo mugeze ku rupfu. Nabajije Cyizere icyo ashaka, kuko byari biri kose yari afite impamvu yaje kundeba. Ahita ambwira ati: "Numvaga nshaka kuguherekeza." Nanjye mwamagana ngira nti: "Erega humura, nubwo ntabona mfite ibyo nshoboye. Ni byinshi nikoreye kugeza ubu, nk'uko nizanye ku mugezi ndaza no kwisubiza mu rugo." Cyizere yakomeje guhatiriza kumperekeza, ngera aho ndemera. Nuko dufatanya urugendo, ariko sinamwemerera ko agenda mfashe akaboko. Cyizere yari umuhungu uzi kuganira cyane. Yaransekeje imbavu zirandya pe. Ntabwo yigeze atuma ngira irungu. Mu nzira zijya mu rugo ntiyashakaga ko dutandukana, ariko n'ubundi amaherezo nari kugera iwacu. Turi hafi kuhagera, Cyizere yarahagaze arambwira ati: "Wakoze kwemera ko tujyana nkaguherekeza." Ayo magambo yarantunguye, kuko ahubwo nari nzi ko ari njye ugomba kumushimira, kuko yanyoboye akanganiriza agatuma urugendo rwanjye ruba rwiza. Naramusubije nti: "Ahubwo reka bari njye gushimira, kuko wamfashije cyane." Cyizere yarisekeye maze arambwira ati: "Urakoze, reka nkurekera aha, ubwo tuzasubira." Ijambo "ko tuzasubira" ryarankanze, mpita musaba ko tutazongera guhura, kuko nari nzi uburakari bwa Nikuze. Nabwiye Cyizere ko yamfasha akareka kujya nyiyegereza, niba hari ubutumwa ashaka guha Nikuze akageza kubimwibwirira, kuko numvaga ari byo byampa amahoro ndetse bikandinda intonganya iwacu mu rugo. Cyizere yumvaga bitinze, gusa ko rimwe na rimwe najyaga muvugisha nkareka kumuhunga. Icyo atarazi si uko ari we natinyaga, ahubwo ari Nikuze nari mfitiye ubwoba. Cyizere yaransezeye arigendera,
ansiga mu bibazo bya kamena mutwe. Amatsiko yo kwibaza icyo nshakaho ntiyari kubura. Nageze mu rugo numva nabibwira Nikuze, ariko mpitamo kubyihorera ahubwo ndavuga nti nzabyirinda. Nari ntangiye kwemera ko ijambo ntwari yambwiye ko ndi mwiza rishobora kuba riryo. Gusa nari meze nk'uri kwikira igitangaseka. Nageze mu rugo nsanga mama na bucura batashye. Nikuza ntonganya buke ambaza impamvu natinze. Mu kwiragura mubwira ko narindi kuyobagurika. Bose baransetse ndabareka nigira mu nzu. Ndi mu nzu ibitekerezo byanjye byari biri kuri ntwari gusa. Nakubita n'agatima kuri icyizere. Sinari kurenza ingo amagambo meza yambwiye. Nakwibuka ko ari umugabo wa Nikuze nkabivamo. Nkiri muri ibyo numvishe mama aganirira bucurana na Nikuze ko hari abatware bamwe na bamwe bashaka gukura Kanyandekwe ku butware akaba ari ubayobora. Isaha n'isaha intambara yari kurota mu baryama cyari ikibazo cy'igihe gusa. Intambara yari igiye gutera ubutaka bwacu bukamenekaho amaraso.